ibiri mu mutima ariko mu gihe atabimpishuriye ntabwo navuga ngo uyu muntu ngo umuciriye hiteka iyo akora imirimo myiza agakiranuka akakora ibijyanye n'ibyitorero rishaka numva yuko uwo muntu aba ari umugenzi ujya mu ijuru mana yanjye ngira ngo namwe yari yarabahumye amaso nk'ayo yampumye uriya tona ureba nkimara kubana nawe yarantesetse bikomeye nahuye n'ibigeragezo muyobozi muri bira bintu byo by'ubupfumu kare dusanzwe tuziranye rero biragoye kuba nagira ute namureka pe ubundi nagagombye kuba naramuretse murenzi ubundi nagombaga kumureka igihe yandogaga cyangwa sige na byaga uburozi bwiwe nkabakuriye ariko cyo yagiye nyine nakubarije ahantu henshi pe ushakishiriza ako kazi nyine ndabate ramusore reka mukure hariya ejo atazasiguzanya niyo mpamvu rero narinje kukubwira nti ako kazi wakajyaho warakoze cyane kandi watekereje kure no kugira wenda gutekereza undebeho sekibi way ariko hari ibyo nkiri kurwana nabyo ari byo nkubwira ko nzakubwira nkakubwira impamvu yabyo sibyo nyuma yaho rero nicyo kizatuma begurujije ruvaho sibyo yego ntekereza rero ko ubuse ugiye guhita uraca ruguru hariya mbo yego ariko ikindi bino bintu byo bikora wirinda ko uyu mugore azongera kubona noneho yamenaha umuriro urumva rero ntabwo ngutumirijeho nta kindi sibyo ariko ndagira ngo mbanze ngira ngo ndebe ko hari igihe hasigaye aza agashaka kunkurikirana buri kimwe cyose agashaka kumenya aho ngiye rero mu by'ukuri ntekereje ineza wangiriye kuko namaze gukurura ko ibyo wambwiye ari ukuri kuko nagiye mbona ibimenyetso byinshi bifatika ntekereza kuntu yatekereje icyo kintu cyo gushaka kunyica ariko akabigucishamo ukagira ubutwari bwo kubyanga rero nta kindi kintu nakora sibyo kugushimira ubudasa urumva no umva reka n'Imana abikoze wenda ari kubyikorera nyine ibyo ngibyo nta kibazo ntabwo nta kindi kindi akanga kanagafanta akira ako nagafanta sindahembwa ndacyari mu minsi ese kwezi bega nagukurapfa ngira ngo nawe urabizi yabakozi bahembwe rimwe na rimwe turayagara rero ntago ngize umutima wo kugushimira gutyo kubera ko nyafite ntago ndayashyikira y'ukwezi ariko nizera neza ko nimara gushyikira saleri yo muri uku kwezi nzagerageza kugushimira burushijeho kuko wakoze ikintu cy'ubutwari ntago nange nabona umuntu ahemukirwa ndebe si ngombwa aha uruwo kuri wowe urumva ko atari ngombwa ariko uko watekereje ko ukomba kubangirira neza nk'iyo bingana nk'uko nange natekereje ko ngomba kuba nagushimira bw'iyo serivisi wakoze kandi nziza nge ntatekerezaga ko nk'umuntu nkawe mushya ujute umeze utaza hujya uko ni nange kubona n'inama ngo utari buze kuza kuzumva ariko ntekereza icyo kintu ndavuga ati reka ngushimire bityo rero ndizera ko nabwo bizatinda kandi ukabona ko ineza yukoze neza ubisanga imbere sibyo yego ntabwo bizatinda rero nundi wari we wese kandi n'ikindi gihe uzagerageze kugira gute uzagerageze abo umubanye mujye mubana neza kugira ngo bizanagufasha n'ahandi sibyo kandi wabonye ko ibijyanye no mu rugo abakozi bo mu rugo duhura n'ibigeragezo byinshi yego iri foko kuri ba bantu baba niko washinze umukobwa we sinakubije kugira ahangaha murenzi ihangane nawe kuri bakumenetsewe so nashaka kuyamenaho nashaka kuyamena kuri uyu mukobwa nakubije kugira ahangaha hano uhageze ushaka iki nuko nk'uko mutangira baba baterenda mu gusa uretse ngo ukora mu nyanga arahandi hano umunsi nakubije kugira ahangaha mu rugo rwanjye urumva ibi ni bike ubonye ikindi gihe
uzabona ibirenze ibingibi nta soni ariko cyekaho nga ubona cyumvugana nawe mbabarira sibyo uyu mukobwa mwesha ubundi mwiyama nimwe muri kumwangaha mubwira se mushaka hangaha nyirabayazana niwe none ninde we nose wa musemi kigozi wa musemi umugozi kugyango aze icyonzi cyo niwe wizanye bihubgambe nubganyuma nibitari bingibi uzabibona urumva neza singushaka ahangaha rimwe singushaka ahangaha kabiri singushaka ahangaha gatatu bihubgambe nubganyuma bitari byo ngibyo nge ntago nzi ntago twamaye nge kintago nzi uzabona ibirenze bingibi ubari buceye ameze gutyo biramureba gutyo tanagira n'impungibuze ntago wabwira umuntu byibuze ngo umubwire ku magambo urabona ari ubushize namubwiye ku magambo sibyo yanga kumva ubu rero ni somo muhaye niyo nge ugaruka azabona ibirenze bingibi I'm going to go to the house. No. Oh yeah. Aku ibintu ndimo n'ubusazi. Aya mafaranga ndi kurya. Ndanaru ukurya ndimo pe nta maru nawe yangeze. Ibintu simpanzanyemo byo gufasha umukobwa. Kuse mu koko uyu Tony amemukiye ubuzima bwanjye bukaburarangiye ibe data we fice yanjye ikabirangiritse narinje mu bintu byo gukurya bitamfite akamaro we nako mbyumva pe sinumva impamvu ninje mbere kankubwire rero mu bintu byose bishoboka kandi mbangira ngo ushyire umutima hamwe wumve ko nimba ngiyewe Murenzi hari ibintu nzi kuri wowe ntabereho kugenda ndi muri paparaparaparaparara sibyo guko ngiyewe ubwange mfite kuba nzi cyo nkeneye muri ngi kandi nzi cyo inshuti zimaze kuba nzi neza ko kubabona una Florence mvuye mu buriri kubabona murimo mu buriri amprisi muryamye nkabibonera n'amaso kubona byinshi nzi kuri wowe na Florence amabi yose abaho kaba mbifite mu mutima wanjye kandi mbibitse nk'umuntu ugomba kukubekira ibanga ribaho ntabwo ndi wa muntu ugomba kwasasa ibintu byose mbonye gende mvuga biraho byaho byo itujyutuza wumve ko kuba mbifite dewo nakubwira ko ni nkaho nawe ubifite kuko nawe urabizi nawe ubwawe ntiwatinyuka kwivamo ngo uje kubibwira abandi yego ariko hari igihe mba mfite impungenge ko ushobora kuzagira ute umunsi umwe ushobora kuzajaguruka ukagira oya ibyo kujagura byo ntabwo ari ukujagura sibyo ntabwo byivyo byajya ngo bijagure ngo ngiye kuvuga nge buriya njya gukora ikintu cyangwa nkavuga ikintu nabanje kugitekerezaho kugira ngo ejo gibitazangiraho ingarukana none ntabwo rero ntareba igihe maranye nawe cyangwa umubano tuba dufitanye ngo ngende hejuru ya Fofo ariko mbangira ngo nkubwire ku Florence iteka ntabwo ari mubi ibyo ngibyo byo narabituje ndatuze ndavuga tereka mbyihorere ariko aherutse kunkorera ikintu yankoreye ikintu nako ubundi ko wavuye mu kazi kare umva ndeka nkubwire rero ari ibigiye ibintu ngenge rimwe na rimwe iyo umuntu yandakaje ari ibintu mfata rotari mu gitondo nageze ku kazi ndakora bisanzwe maze gukora bisanzwe
hari umukobwa waje kuhakora icyo gihe mpamusanze hakora igito ariko ntangiye kumubwira ibibi bya Florence adata atari yanabyumva neza nyine Florence aza kuza kutubona turimo turavugana umukobwa aramwirukana ariko yaje kugaruka kugira ngo mushimire ko ikantu yakoze ko kuba Florence yaramuhaye uburozi ngo azanyice kuko atagakoze mfite 3000 3 navuga tereka mbimuhe agende nawe agura agafanta kuko abakobwa burya rimwe na rimwe yumushimiye ahitabona ko nawe ufite umutima wa kimuntu ku buryo nejo yazana bikora n'ahandi kandi bikaba byamufasha Florence araza asanga ndi kumwe nawe igihe turimo kuganira ndimo kumushimira ngiye kubona mbona ikibase cy'amazi cy'umuhondo ngo ba akimena kuri wa mukobwa amazi nange anarukiraho ngire ngo mvuge ngo hoya ngo Murenzi ngo oye ngo ntago nashanga kuyakumena ubyabaye umunsi mu gitondo noneho bigeze bigera saa 9 ndangije akazi ndavuga ati reka ntahe ku numvaga mfite intimba n'agahinda kenshi ndavuga ariko ibi bino bintu reka mbibwire deo kubera ko hari igihe umuntu ababona umuntu wowe urumva kugeza ubu kubera icyo gushakaho cyangwa se kubera ko wenda sinzi bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya isohotse akakanya iyo menya series Anita afashe umwanzuro wo kujugunya umwana we ese niye mpamvu mujugunye umwana wanjye wihangane umugabo wanjye agiye kuza kandi ntago yagusanga mu rugo yatwicana twembi wihangane umwana wanjye nta kundi byagenda Anita akomeje gushinjwa n'umugabo w'umusirikare ko ari butabyara ko ari we ngumba Anita mu muryango wacu wose ngiye rumba turabije nta mutabyara muryango wacu twese tubibaze ima turabyara ikibazo birumvikana ni wowe ugifite eh yiruba tindi muzima nubwo yena narabona umwanya w'ugumera ko ariko icyo nkora cyambere nuko iseza dufitanye ndirinda ariko none nagiye ngo tuvugane turi bicyo gukora eh Tracy na Arno ubukwe bwa rugiye kuba none umwana abyivanzemo deka kunyinisha ariko nta n'ukwezi gushize tuvuye mu murenge turi gupanga ubukwe bwuzuye nibi gutangiye kunyereka Tracy na turako uyu mwana nikizo komedi zawe Naguanye sera. Niba usubwenge tangira uvugishukuri. Vugishukuri cyo cyane. Kuko nimara kuzana umujinya, nta kintu mutsobanura. Ese urashaka kumenya amaherezo y'ibi bintu? Uyu mwana biraza kugenda gute? Ese korobata ashaka umwana, byo biragenda bite? Tracy na Arno, ese ukwe burakorwa? Byo nabyo se biragenda gute? Kuri cyane filme iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV. Ndakubwira yuko ari iyi channel iyi ngiyi yawe. Manuka gato urahita uyibona ubu wa mbere. Muko yireba. Binyawiki. Siko mbone kwambi ku mwana pampu y'ikoforitse noneho. Iyo byara witeguye. Iyo menya series.